Rata kugira yemere ko njyewe ntamukunda bitewe n'ibi bintu yambaye, nahita asohoka agende. Dore n'imvura iraguye. Genda bro, turahuriza hahandi nyine wakina. Sohoka. Genda ko ndimo kubonamo agatabo gatubura, ariko bite byawe? Uzi ivi yagusanze hano ibyo yagukorera? Mucyo motse batakubonamo agatuburi kadoze. Turahuza nyine. Hanze. Turasubira mu kanya. Iriya nzara yawe, imisesi mama wamwiteje uri kwiteza. Ubundi ngenda mukunda. Ni iwanyu se? Ni kubona ari mu bintu byinshi. Mbese ngo bimeze bite? Umusazi. Ntabwo nkubona uri ku muzigo warekuye. Bituma ngira kuzara posita. Wavuyemo. Ni mu bintu. Mari katinga pe.